amahirwe ya nyuma cyangwa se bimwe bitango ni last chance ntabwo bagomba kwinjira muri amahirwe ya nyuma bonyine baravugaga ngo dufite amahirwe kuba twatsinda ekipe y'igihugu ya Benin mu rugo bigatuma tuzinjira ku mukino wa gatanu n'uwa gatandatu mu itsinda tugifite amahirwe kuba twabona qualification so ayo mahirwe mudufashe tuyakoreshe kandi mutube inyuma tube turi kumwe aravuga ngo nimutadufana nimutadushyikira tubakeneye uyu munsi muzaza se ibintu byose bimeze neza jihad yari yahamagaye abanyarwanda ngo twashimira bitabiriye nubwo batari benshi cyane kandi wanazirikana ko ari izindi factor nyinshi uretse kuba twari twatsinzwe ibitego bitatu ku busa hanze hari no mu mibyizi burya match yo mu mibyizi ntago ari match imeze nk'iyo muri weekend abantu basokere muri stade abantu bafite akazi munsi ukurikira yari yarangiza ari saa 12 yari yarangiye nyine ariko ntabwo kamibona ko expecting abantu benshi yegerwe iyo match bayabaye y'abanyakigali y'abanyakigali gusa reka kubica ku ruhande iyo tuba twaratsinze match bafite ikizere bari ku bari ku ariko uza hari kuza benshi gushaka yego akizere cyari gihari yes hanyuma umutoza aratoranya atoranya 11 beza akoramo impinduka abantu bakeneye kumenya ibyizo mpinduka ariko tubanze twinjije muri Lion na Pneza twonyeje abantu abantu bagomba kubanza kumenya ko umusore myugariro ukipe cy'igwa mavubi uwitwa Manzi Thierry yari yagize ikibazo kimvune umutoza yari yatubwiye mu kiganiro n'abanyamakuru ko atari imvune ikomeye cyane ariko atari ufata risk yo kumukoresha mwabonye ko nawe yari yicaye muri stance yaraziritse bivuze ngo ni imvune ikirimo uburibwe ntabwo ashobora gukinira iya match bisobanuye ko rero yagomba kuba atari muri 11 iyo mpinduka yo rwose yari yitezwe yari obvious bivuze ngo rero mu izamu n'ubundi hari intwari Fiacre ntabwo yahindutse ntabwo yasimbuwe umurenga fitina kuri kabiri kuri gatatu umutoza ahisemo gukora impinduka akuramo niyo mugabo Claude yari amaze imikino ibiri abanza mu kibuga agaruramo Imanishimwe Emmanuel Mangwende mbere y'umukino umutoza yari yabigarutse mu kiganiro n'abanyamakuru bamubaza ngo kuki wicaje Mangwende mu gihugu cya Cote d'Ivoire aravuga ngo ntabwo niyo mugabo Claude yari kugira performance nk'iriya kuri match ya Nigeria imbere y'abataka bameze kuriya bo ku rwego rwa nyuma rw'isi rushoboka hanyuma ngo muhembe kumuvana mu kibuga muri 11 ngo nuko Mangwende yagarutse yarabisobanuye neza aravuga ngo naba ntanze message mbi ku bandi bakinnyi ngomba kwerekana ko umukinnyi uzitwara neza azagumana amahirwe ye icyo kintu ngira ngo cyarumvikanaga cyari giye kiza cyo kugaruramo rero Mangwende kuri match ramagaruka byihariye yamugaruye mu kibuga muri 11 ubwo access centrale harimo umutsinzi Ange Jimina Nije na Clement waje mu kibuga simbuye ku mukino wiya Bija hagati mu kibuga hari yagarutsemo Mugisha Bonheur Casemiro niko bakunda kumwita yari kumwe na capitaine Bizimana Jihad akora impinduka kuri nimero 10 hagati mu kibuga ukina inyuma y'umwataka hari yasanzwemo Muhire Kevin wa Rayon Sports kuri inshuro yari yafashe Samuel Gelete abona icyo bita full debut kubanza mu kibuga bwa mbere muri ekipe y'igihugu kuri Samuel Gelete w'imyaka 24 akina mu cyiciro cya kabiri mu Bubiligi muri ekipe yitwa Halle La Louvière mu cyiciro cya kabiri Belgian Challenger Pro League niko shampiyona yitwa amazina ye nabonye wayanditse yabwira abanyarwanda yose Samuel Gelete afite amazina ane n'amakuru ibintu bya rugangura adahari yugira n'uburugangura urambura amazina yose abanyarwanda barabikunda cyane yitwa Samuel Gelete Leopold Marie n'amazina y'umuntu wakumva ko yandikwa n'amazina akaba ari igifaransa cyiza cyane Gelete rero urumva ni byiza cyane kuri we kuko nubwo yagiye ajya amasimbura nubwo amera akinishwa ku mwanya we yanya kina muri club naye nanabiri karaba bazo tubiganira hano kwa mbere ubundi yajya agasimbura ku ruhande ariko ubu yakinnye nka nimero 10 nubundi no mwanya muri club anabanza mu kibuga hanyuma bwo kwizera Georgia nubundi yari ku ruhande rw'iburyo mwanya adasanzwe akina muri club hanyuma Mugisha Gilbert Barafinda yari ku ruhande rw'ibumoso Chuti Nosa yari yabanje kurata kurumva n'impinduka rero eshatu imwe iri force ku ruhande rwa Clement na Manzi abandi n'impinduka ziri tactic turaza kuganira mu buryo bwimbitse cyane buri mukini turamo turakora players rating turaza kureba point four y'amavubi turaza kureba point faible zayo tuanalize bene turaza kureba n'amahirwe y'amavubi ibyo byose nibyo turi buze kuganira mu buryo bwimbitse ariko iyi mutoza wacu iyi minota itanu n'abakinnyi bashya bazira tubanza dusobanure kubera ikizi impinduka kuki aba bantu abakinnyi herekwe ya Samuel Gelete yego ano kuya duhera inyuma donc ya Mangwende bo iya Clement reka tuyogeho byoroshye
mu bakinyi dufite nubundi tuba tuzi ko mu gihe Andre cyangwa Manzi bagira ikibazo basimbura ni Clément. Yego. Clément mwese mushobora kubibona uburyo yitwaye muri no myaka 2 byumwe hariko muri APR FC. No mukinyi mu byukuri byagaragaye ko ari more reliable kurusha abandi bose muri championnat y'u Rwanda igihe na APR yari ifite uyu mugabo Benjamin wabonaga ko iyo baturunaga akinanaga na Clément cyangwa se agakinana na Yunus mwarebonye ko yabaye umukinnyi mwiza muri Sekafa ejo bundi yarabihembewe ni ikikwere ku rwego rwe ntabwo APR arabaswa ku buryo bagera bahemba umukinnyi w'umunyarwanda 3000 by'amadolari nuko bazi icyo ashobora gutanga umusore wiyangaje afite umubiri mwiza ufite imbaraga ufite icyo kintu cyo gutangira kugira leadership muri yo kora bizuko afite umusore mutoya akwiye kuyobora imbere ye ariwe Yunus Parmerite umusore rero abantu bazi muri Marine nyuma muri Lyon Sport nyuma muri APR amaze no kugera ku ka experience quand même iyo myaka yose unyuze muri ayo ma equipe ni umukinnyi umaze kuba yakwizerwa muri equipe nationale igihe bikenewe yana step in zenes nubwo tuza kugaruka ku gitego cya mbere twatsinzwe abayemo akantu ka miscommunication hagati ya Namangwende ariko yakinnye neza hanyuma kuri kuri kwari umuso kuri Mangwende Mangwende nakunze igitekerezo cy'umutoza cyo kumushyira hanze kuri iriya match icya mbere match ebyiri zaherukaga yari byani ya Nigeria Claude yazikoze neza ikindi Claude yarafite match nyinshi mu maguru ugereranyije na Mangwende ikindi Mangwende yarataraba stable cyane yaramaze gukina match 3 aho yerekeje muri Chypre ikintu rero umutoza ubona yuko yakoze ni nacyo cyatumye tubona performance ya Mangwende abenshi banavuga yuko ari we wabaye umukinnyi mwiza w'umukino ku ruhande rwacu kubera ko byamuhaye kubona ko umwanya we uri muri danger kuko afite umukinnyi ushobora kuba umutwara afite competition afite iyo competition rero niyo yamubyajemo icyo kintu cyo kubona Mangwende uduha ibyo ashobora kuduha mu buryo bwuzuye yego kurealize his full potential kubera ko mwibuke Mangwende wo muri Far Lab numwe mu bakinnyi twinubaga ko ataduha ibingana na Nivakinaho yego kurubate ah uri Mangwende neza Mangwende yaramaze imikino myinshi adatanga pe atatangatse nkiriya mu maguru era kuri match ya Zimbabwe uje kuri match ya South Africa yego niwe mukinnyi wavuga ngo twatsinze yego se South Africa ariko ntabwo yari hejuru kugira ngo ati ku rwego rwe cy'umunaniro wamubonanaga mukavuga ati kweri icyo kintu rero cyamuteye ubwoba bituma akora cyane kugira ngo byumbe to be breaking down igitego twatsinze cyambere Mangwende mu defanseri niwe wapasha umupira n'umutwe ari muri box ari muri box baza kubigarukaho tactically uko byari bimeze igitego cya kabiri niwe wasunitse baro yagiye nka metero zigera nko muri 25 yakuye muri defense yacu arayipasa iragenda igera kuri shuti inosa muri final third mbere yuko shuti itanga kwa barafinda barafinda kai crossing kwa ruboneka ruboneka kayihereza Jad bakamukoraho penalty donc tactically yari mwiza cyane ariko nindeshyo ye tubigarukeho ku ikipe isanzwe itsindisha imitwe ya bene koko nibeza kuri set pieces twagize iyo gabari cyo gihagararo hanyuma nimbaragaze ziri physique zagiye zidufasha cyane uburyo ya balansaga ibyo bintu biri kugara ndetse no kwataka akabikora neza vraiment yarari ku rwego rwa nyuma rw'icyo wakwifuza kumukinnyi hanyuma kuri Galette ikintu cyambere aduha niyo yasimburaga ku ruhande umutoza kubwira ko ari we mukinnyi dufite ushobora kuba harakano uvuga ku modoka hybrid absorber no shock absorber abyita cushion nango uburemere bwose bwo kumukino meze ni munshyiraho baro ndabipeza na amortisseur bundi no mukinnyi ufunga umupira akawutanga neza utuje fite imibare mu byukuri myiza mu bijyanye na passing accuracy ariko zitari passe gusa kuko ibyo na Kevara bikoza izo bita progressive passes imipira sunika ijyana imbere ijyana imbere none akajya n'ikintu cyo guswitching umukino ari cyo playmaker cyangwa ni meri 10 akora ko Kevara distribute ariko ugategereza creativity ntuyibone cyane so this one afite kuntu we yafungaga umupira agakora icyo bita outer crossing kucenga gapira akanyujije inyuma cyangwa se kwakundi bipasa bare ni fenti inyuma aga switching kakuri buryo agahita ujyana imoso mu buryo buryoshye cyane byagiye bidufasha kwataka iyi equipe ya Bene ukabona try pressinga cyane turacyari ku mavubi mu isa yacu ya kabiri turakomeza